bakunzi ba filime nyarwanda, noneho tukuzaniye filime y'akataraboneka. Mbuse byose ngigatime. Gira ngo navuge yuko igihe kigeze ngo umuti ubashe kuba wagera kuri Irebageza, kandi ni koko igihe kirageze ngo umuti ubashe kuba wagera kuri uyu mwana w'umukobwa Irebageza. Sasa rero aba bagabo bamaze igihe kinini bishe kwa mubyara wa Emile, ndetse bashakisha uburyo bageza ku muti bake cyangwa se bageza umuti kuri Irebageza. Sasa rero nicyo gihe ngo umuti ubashe kuba wamugera, kuko bari kwa mubyara wa Emile. Kwa mubyara wa Emile hamaze igihe kibashije kuba ari kinini. Ese mubyara wa Emile ni muntu ki? Ureba iyi filime inzira y'umusaraba utekereza ko mubyara wa Emile ari muntu ki? Ntabwo tumuzi, kandi tuzi ko aherereye mu bihugu byo hanze. Ese nanone hari ahantu yabahuriye n'uyu Franka? Uyu Franka we avuga ko afite umuryango mu cyaro, ndetse akaba yaraje inaha mu Rwanda. We ni muntu ki? Ese famiye ni iyihe? Njye ntangiye kwikangamo, ntangiye kugera mu bwoba. Ese uyu mubyara wa Emile umugabo we hari ahantu yabahuriye n'uyu Franka? Birabe ibyuya niwe amaraso, ndetse ntibibe nk'ibi ndi gutekereza, kuko ibi ndi gutekereza yaramutse bibaye ari byo byaza kuba ari ibibazo. Bakunze ba filime inzira y'umusaraba, ndagira ngo tukomeze tuganire hamwe, ndetse tubashe kuba twasobanukirwa byinshi tutasobanukiwe muri episode zose zabanje. Ubundi Iribageza ko tumuzi, uhabwira cyose tukamufata tukigendera. Mama cyose aje kuba azana igitekerezo cy'uko bafata Iribageza akaba bamujyana, hanze, ndetse bakamuhungisha izi ntambara zo kwa Rugema, nyuma yuko bavumbuye cyangwa kibadasi cyangwa se baketse yuko Iribageza burya atari umwana kwa Rugema, ndetse Iribageza atandukanye n'uriya muryango kwa Rugema. Uyu muryango udashobotse, ndetse umuryango ukomeza kuba iciro ry'imigani, niko navuga, haba muri sosiyete ndetse no muri rubanda hose. Sasa rero Cyusa araza gufata uwuhe mwanzuro nyuma y'iki gitekerezo cya mama we? Mama we yafashe umwanzuro avuga ati, reka tube twafata Iribageza ndetse tuba twaye mujyana. Ese Cyusa araza kuba yabigenze gute? Araza kuba yafata uwuhe mwanzuro? Sasa rero muzi ibintu byabaye muri episode zabanje, nicyo gihe noneho ngo tube twaryoherwa, ndetse turyoherwe ibigiye gukurikiraho muri episode igiye gukurikiraho. Sasa rero turaje turebere hamwe mu kanya gato cyane ibigiye gukurikira muri episode ugiye gukurikirana mu kanya kigato cyane kabisa. Iraba iri hanze, iraza kuba iri hanze, ndetse ndakwizeza yuko iraza kuba iryoshye kurusha izindi zose zabanje. Mukunzi wa filime inzira y'umusaraba, aho uhorereye hose, ndetse aho uri hose mu gihugu, ndagira ngo nkubwire yuko support yawe, message yawe, cyangwa se ubutumwa bwawe ugenda uduha nibwo kugarukira, nibwo kugarukira muri filime uri kureba. Ndagira ngo nkubwire ati, mbere yuko dukomeza banza uduhe igitekerezo, ndetse utwereke yuko turi kumwe, kandi ukande like, ndetse n'ubutarakaza na subscribe. Nicyo gihe ngo ukande subscribe kabisa, ukane no kunzogera kugira ngo utazacikwa n'ikintu na kimwe cyerekeranye n'iyi filime mukunda muri benshi, inzira y'umusaraba. Ese Cyusa araza kuba yafata uwuhe mwanzuro? Uyu mwana w'umukobwa Iribageza akomeje kubabarira muri uru rugo, ariko nanone navuga yuko Imana yakoze imirimo, kuko abanyabyaha ubwabo nubwo bari kujya bahangana, byaha bakoze ingaruka bari kugenda bazibona ubu ngubu, ndetse bari kugenda birwanira hagati yabo buri munsi, buri kanya, niko barwana, niko aba ari intambara, kuko uko ukora icyaha niko kikugaruka. Ngira ngo mwabonye ibintu byabaye, amahano yabaye. Rugema yaje kuba yaryamana na Fabiola, ndetse Fabiola aza kuba yatwite inda, hanyuma bidatinze bidashyize kera rwose byaje kugira gute, byaje kugaragara yuko Rugema ari we mutenda, ndetse umugore we arabimenya. Imbaraga yakoreshaga arwana na Iribageza cyangwa se ahangana na Iribageza cyangwa afate Iribageza nabi, noneho ari kuzihangana yirwanya ubwe, kuko iyo urwanya umuryango wawe, iyo urwanya umugabo wawe mubana, iyo uri kurwanya abavandimwe w'amaraso yawe, wowe ubwawe uri kwirwanya. Sasa rero biraza kuba byarangira gute ko yikoze ibyaha cyangwa se ingaruka z'ibyaha? Ibyo navuga yuko ziri kugenda zibagarukira, kuko ibyaha bakoze nibyo biri kugenda bimubagarukira, yaba Rugema ndetse yaba Fabiola ndetse na Mukantambara w'ubwe. Ibyaha bye nibyo biri kugenda bimugaruka. Ati gute? Ntiri gute Mukantambara ibyaha bye biri kugenda bimugaruka? Nibwo burere yabahaye, ntabwo yigeze abicaza ngo abigishe urukundo ndetse abigishe kubaha. Iyo abigisha urukundo ndetse yari gukunda mukuru we Fabiola, ntagire gute, ntamuce inyuma. Buriya urukundo rusobanuye byose, urukundo ni byose, ndetse urukundo buriyo niyo dini y'ukuri ya nyayo, ndetse urukundo ni Imana, Imana ni urukundo. Iyo aza kubigisha urukundo, ntago Fabiola aba yaragize gutya
guhemukira umuvandimwe kuko iri kuba mukunda ariko yababivye mu rwango ndetse abigisha ubugome bicara bacura imigambi mbi buri kanya ndetse bicaraga bacura imigambi mbi umwana w'umukobwa Fabiola ndetse bacuraga n'imigambi mbi ku bandi bantu bari bose niyo mpamvu kubyagenda uko ari kose uzarira umwana wawe nabi ntakura azakugaruka uzakure uzarire mu rumuntu wawe nabi cyangwa se uzamuhe uburere buzamuhurugira rubi azakugirira nawe nawe ubwawe sasa rero iyi filime ikibereho iranatwigisha ndetse ikagenda iduha ubutumwa ndetse tukagenda natwe tugenda tusobanukirwa kabone nubwo ibiryoshye ndetse ryohejeje no kwireba ari n'inkuru iryoshye ariko ibirino mo kutwigisha ndetse ibirimo amasomo kandi nizere ko nawe ugenda wiga neza cyane sasa rero reka twikomereze turebe ngo nibiki bigiye kuba byakurikira hanyuma yuko Emile na kamarade amaze igihe bicaye ndetse bari kwa mubyara wa Emile nicyo gihe none ukigeze ngo umuntu babe bagira gute babe bazana wa muti babe bazana umuti bawushyire iri bageza kuko twararambiwe igihe bahereye bicayeyo twarambiwe igihe bahereye bari hariya ahantu ndetse abantu b'abagabo kubyagenda kwe kuko se no wari gutekereza akavuga ati dukuye kuva hangaha ntabwo twaguma hangaha ngira ngo mwarabyumvise ko umugabo wa mubyara wa Emile yaje kuba yavuga yuko ashaka ko bagenda kuko ntabwo ari mu gihugu ntabwo ashaka kubaguma mu rugo rwe ndetse we adahari kandi kuko ni ibintu byumvikana kumva abantu b'abagabo bane bari mu rugo rwawe ni ibintu bisobanuye ikintu kinini cyane kabisa ni ibintu bitoroshye nawe ubwawe usibye niyo ufite umutima mwiza ariko ni ibintu bigoranye cyane cyane ko uyu mubyara wa Emile yaba atari umuntu ufite umutima mwiza ntabwo ari kubakira kwakira abantu bane ni ibintu bigoye cyane ndetse nawe ngira ngo wabyumve bitekerejeho neza abantu umwe babiri batatu bane especially noneho b'abagabo noneho harimo n'urwaye harimo urwaye wo kwitaho ni ibintu bitoroshye kandi nanone bashobora kuba bamuzanira ibibazo sasa rero Isimbi araza kuba yabigenza gute Isimbi araza kuba yafata uwo mwanzuro nyuma y'uko bigaragaye ko atwite ndetse abantu benshi bamaze kubimenya kabone n'ubu bwe atazi ko abantu benshi ayimenya ariko abantu benshi bamaze kugira gute bamaze kuba babimenya ndetse yaje no kwirura abwira Fabiola ati ndatwite noneho mama nabimenya nshobora kuba ntwite atari ko Imana ibara Isimbi ntwite ariko nawe aratekereza yuko ashobora kuba atwite ndetse ibimenyetso biramwereka kandi nawe biragaragara yuko atwite koko nta kabuza yabwiye Fabiola ati ndatwite se mama naza kuba yamye yuko ntwite ndaza kuba nabigenza gute nuko njyewe ari bumbambe none araza kuba yabyiza gute kandi noneho uyu mubyeyi mukantambara naza kuba yamenya uburyo Isimbi yatwisemo niko gahinda ndetse Isimbi akomeje kuvuga yuko inda yayitewe na Cyusa kandi twese tuzi uburyo Isimbi yatwitsemo ati uburyo yatwisemo nuwe ni gutabwize niyo mpamvu twajangaha ndagira ngo bigusobanure kandi ndagira ngo ubyumve neza niyo mpamvu twajanga kugira ngo dukomeze kugenda twiganira ndetse ubwire uburyo ibintu byose biri kugenda bijya murugo cyangwa se mu buryo ibintu byose byagenze niba utarebye episode zanjye cyangwa se hari episode ya gucika cyangwa se ufite amatsiko y'ibizaba mu misiri imbere nicyo gihe ngo ujye uzanga buri munsi ndetse inshuro nyinshi kabisa tujya ngo twiganire ndetse umve amakuru agezweho kuri iyi filime Inzira y'umusaraba sase rero umwana w'umukobwa Isimbi murabyibuka hari igihe Cyusa yigeze kurwara ati yarwajwe n'iki murabyibuka igihe Fabiola yigeze kuba yagira gute yamuruga niko navuga yigeze kuba yamuruga ndetse Cyusa byamufiremo kumererwa nabi cyane ndetse atubwenge ku buryo bukomeye cyane kuko icyo gihe nta nubwo yari azi aho ari ndetse n'ibyamubaho icyo gihe nta cyo na kimwe yibuka yaje kuba yatubwenge ndetse murabyibuka Isimbi yaramufashe amujyana hehe mu cyumba ari babiri bonyine ese kiriya gihe buriya koko Isimbi ntacyo ushobora kuba yarakoreye Cyusa Isimbi ashobora kuba yaramufashe ku ngufu kabone nubwo tumenyere ko ari abagabo bafata ku ngufu gusa Isimbi ashobora kuba yarafashe ku ngufu Cyusa ndetse byaba ari ibintu bigayitse biteye n'agahinda kubona umwana w'umukobwa mwiza wagakwiye kuba yiyitaho ndetse akaba yihawe n'agaciro uriya umukobwa ntabwo ari isura gusa buriya ubwiza ntabwo ari isura gusa ntabwo isura ihagije ntabwo kuba uri inzobe cyangwa se kuba uri igikara cyangwa se kuba uri imirimo yombi wumva ko uri mwiza ntabwo bihagije kugira ngo ube uri umukobwa mwiza cyangwa se ube uri umukobwa wavamo umugore muzima ahubwo ikintu cya mbere buriya buri muntu wese bakwiye kwitaho ni ukwiyubaha ni ukwiyubaha ndetse akubaha n'umubiri we ni cyo kintu cya mbere iyo wiyubashye ukubaha n'umubiri wawe n'abandi barakubaha ndetse bagukundira icyo wowe uziyubahe ubaha umubiri wawe ndetse ugire n'umutima mwiza bazagukundira icyo sasa rero
isimbiwe nako rukomeze isimbiwe nako rukomeze nako yigeze yubaha imbere ya cyose ndetse nta nubwo yigeze yubaha umubiri we nta nubwo yigeze amwereka umutima mwiza ahubwo amwereka umutima w'irari cyangwa se akamwereka ko amukunda kandi kubasha ko amukunda by'ukuri ariko nubwo amukunda by'ukuri nako yigeze amwereka ko afite umutima mwiza ndetse nta n'umutima mwiza agaragaza kuko ufite umutima mwiza n'abantu ubwabo bagutangira ubuhamya abo wagiriye neza bagutangira ubuhamya ngira ngo murabizi ibintu iribageze yigeze kuba yakorera cyose yigeze kuba yamusaba kwa muganga ndetse amwitaho igihe cyose yararwaye ibyo byonyine n'ubuhamya niyo yaba atari iribageza ndetse ari undi mukobwa ishobora gutuma cyose amukundira icyo ngo kibitewe n'ukuntu yamwitaye ubusasa rero cyusa araza kuba yafate uwuye mwanzuro ariko mbere yuko tujya kuri cyusa niko tubanza dusuze kuganira kuri uyu isimbi yaje kubagira gute yaje kuba ahemukira cyusa niko tubibona ndetse n'ingaruka zavuye mu twara zibonye kandi ingaruka nini dore ziri kuri isimbi nyirizina nyiri guteza ibyago ingaruka zimuriho sasa rero biraza kuba byagenda gute uyu mukobwa ashobora kuba yaza kuvuga yuko ari cyusa wamutenda ese nabwira nyina ko ari cyusa amutenda nyina arabyinze gute araza kwishima avuga ati niba aragutenda dore niyo mahirwe araje kujyane muri Amerika iyo ngiyo araje akwiteho ndetse araje ari waguye ahitamo nyamara mama wa isimbi cyangwa se mukantambara cyangwa nyina ntambara bitewe n'uko mwita nago tuzi neza cyangwa se nago arabazi neza ukuntu uyu mukobwa yatwise nago arabazi neza ndetse nago zi neza ukuntu uyu mukobwa ageze gute yagambaniye cyusa ndetse akaba yaryamana nawe ku ngufu akaba yaryamana nawe cyusa ndetse atabizi ibintu bigeretse cyane ndetse ari ibintu bitese seminari ntashishikariza undi mukobwa uwo ari we wese ndetse umukobwa wa ari yagakwiye kuba yiyubashye ndetse yihesha agaciro akabona ko umuhungu amubona akifuza kuba yareba amavi ariko ntabibone ndetse nibwo umuhungu agira amatsiko akavuga ati uriya mukobwa kabisa uriya mukobwa ameze atari umukobwa se uriya imbere ameze atari ko iyo wiyambitse ubusa sitiri n'undi aba kubona n'undi aba yakubonye n'undi aba yabonye nta kindi kintu aba akeneye kuri we usibye irari yakugirira ndetse akaba yakwifuza kuryama nawe bikarangirira aho ngaho ndetse ubwiza ukuri yuko nta rukundo ushobora kubona ku muntu awaje agukurikiye wera ndetse uwo mukobwa wiyambi kubuza cyangwa se umukobwa wifata nka isimbi biriya bintu nta kintu ushobora kuba byakumarira kuko umuhungu arakureba agakurarikira yego nibyo ariko nta rukundo wabona isimbi rero yaje kubagira gutya aza kuba yahemukira cyusa ndetse aryamana na cyusa atabizi sasa rero cyusa igihe ishyano rizava akaza kumva inkuru yuko isimbi yavuze ko yamuteye inda igikuba kizaba gicitse ibaze nawe uri umusore noneho naguzi niba warigeze uryamana n'umuntu ndetse nturaryamana nawe ndetse nubwo wigeze utekereza ko waryamana nawe ukajya kumva aravuze ati wanteye inda cyangwa kumva inkuru uti wamuteye inda ese ari wowe musore wabigenza gute ugiye kumva umukobwa aravuze ati wamuteye inda cyangwa se ukumva mukuru uti yanteye inda ese cyose azafata uwuhe mwanzuro niyumva iyi nkuru izaba iri iy'agahinda kuko byanze bikunze n'ubundi nkuru izamugeraho azajya kumva avuga ati yumve isimba avuga ati yanteye inda ndetse cyose azatungurwa cyane ariko se nutekereze nanone igisimbi azabwira iki cyusa azamubwira ati twagiye byagenze gute azamubwira ati wararose untenda cyangwa azamubwira ati twarakuroze turaje kukuroga hanyuma unera inda ibyo bintu nta hantu waba uhera ubivuga nta hantu waba ndagira ngo nta hantu wahera uvuga amagambo nk'ayo ndetse ubwira umuntu uti twarakuroze ndetse unera inda sinzi ukuntu watangira uvuga ayo magambo atumvikana ndetse ayo magambo yaba ameze gutyo ese cyusa namenya nasobanukirwa uburyo byagenze kugira ngo atere inda isimbi ndetse nasobanukirwa uburyo bamuruze kugira ngo atere inda isimbi ndetse isimbi akamufata ku ngufu igihe cyose yari yatewe ubwenge se igihe abisobanukirwa bizagenda gute bizaza kuba byagenda gute sibyo bintu bizasobanuka gute ese cyose nayifata azafatuye namenya azafatuye mwanzuro ese azahita afata umwanzuro avuga ati nuri naguteye inda n'ubundi dore ufite utwite umwana wanjye cyangwa ubyaye umwana wanjye vayo tubane kubera ko ubyaye umwana wanjye ibyo bintu ntibishoboka ndetse ayo makuru ntiyabaho ndetse nta n'umuntu afata umwanzuro nk'uwo nguwo uramutse umenye yuko umuntu yagufashe ku ngufu kugira ngo akunda gutsindire ntago nawe wafata umwanzuro wo kumukunda ndetse cyusa aramutse amenye iyo nkuru ndetse aramutse amenye ibyo bintu ndababwira yuko ukuntu bizagenda cyangwa se ikintu kizakurikiraho azahita
yanga isimi ndetse burundu ndetse azamwangura umwuka. Ubu ngubu ntiyamukundaga, yakundaga Yebagiza ariko nanone ntiyamwangaga, ariko umunsi azamenya inkuru y'ibintu umukobwa amukoreye ndetse azamwanga byikubye, azamwanga byikubye kubera yuko ibyo bintu biteye agahinda, kuko ibyo bintu nawe uramutumenye yuko ari umukobwa wikoze wowe umuhungu, ndetse nawe umukobwa uramutse ubikoze ntabwo waba wiyubaha, nta n'agaciro waba ufite, ndetse igihe cyose ushobora kuzamenya ibyo bintu uyu mwana w'umukobwa Simbi azicuza kandi ndakwizeza yuko kandi ndakubwira yuko ukunze wa filime Inzira y'Umusaraba uzaryoherwa kubera yuko uzabona abanyabyaha babona ingaruka z'ibyaha byabo, kandi nizere yuko uzakura amasomo nawe utazigera ukora nk'ibyo bakoze. Niyo mpamvu inzitimu Mbega Family itegura filime nk'iyi, ndetse filime itwigisha, filime dukuramo ubutumwa bwiza, filime dukuramo kabisa ubutumwa tutakura ahandi hantu ari hose, ubutumwa tutakura mu ndirimbo cyangwa se ubutumwa tutakura mu bindi bintu byose biba kuri social media, ndetse ibindi bintu byose nk'uko tuzi byadutse, ibindi bintu byose bituyobya, ibindi bintu bisigaye biba kuri social media zose tugiye dutandukanye. Sasa rero icyo nakubwira mbere yo kujya kuri izindi social media, jyuza ahangaha twigane, ndetse ahangaha turi kuganira ibintu bidufasha kubaka umubiri wacu cyangwa se kubaka ubuzima bwacu cyangwa se kubaka roho zacu kugira ngo zigume zikeye. Ndetse filime Inzira y'Umusaraba nayo ni filime yigisha, ni filime iduha ukuri, ndetse ni filime iryoshye, ntabwo gakwiye kurenga ahangaha ngo ndetse ubashe kuba wajya ku yandi macumbi ugiye kureba ibintu by'ibitesoni mbona byirirwa aho ngaho cyangwa se ibintu by'amangambure. Ushobora kuba wibaza impamvu cyo ushaka kubwira Irebagiza ari amagambo, ndetse akamubwira ati ushobora kuba utazatsinda. Ese uramutse udatsinze cyangwa se uramutse nakwizemo wakora iki kintu? Ushobora kuba wakora, ushobora kuba wibaza nyuma yuko Isimbi abwiye Mukantambara cyangwa se Nyantambara cyangwa se nanone mama we ati mama ndatwite, ushobora kuyobaza n'iki kigiye kuba cyakurikiraho. Niyo mpamvu twajanga kugira ngo tuganire, ndetse ubashe kugenda wasobanukirwa byinshi tubikumena no kumabanga atandukanye. Bakunze wa filime Inzira y'Umusaraba tubanje kubasuhuza, kandi mbere yuko tutajya nagira ngo mubwira ati kandi like ndetse n'utaragaze subscribe ikare kugira ngo ukomeze uryoherwe na gahunda zacu uko zigenda zikurikirana, gahunda zacu uzihane zikurikirana zikomeze kukuryohera. Sasa rero ibi ni ahantu bigeze, navuga ko biryoshye cyane, kandi ibi ni ahantu bigeze, navuga yuko bigeze ahantu hashimishije, nubwo ku ruhande rumwe bigoye ndetse nubwo ku ruhande rumwe bikomeye. Sasa n'ubwo uko tujya ku kintu kigiye kuba cyakurikiraho nyuma yuko Isimbi abwiye mama cyangwa se Mukantambara cyangwa se Nyantambara bitewe n'uko mwita, nyuma yuko Isimbi amubwiye ariya magambo cyangwa se amubwire yuko ari Cyusa aba waramutenda kuko ari we ngo baryamanye, ushobora kwibaza ikintu kigiye kuba gikurikiye nyuma yuko tuganira kuri ibyo ngibyo. Reka tubanze twanzure kuri iki kintu cya Isimbi na Cyusa. Ndabizi abantu benshi byababaje, ndetse abantu benshi bibaje byinshi bibaza ati se niye mpamvu Cyusa ashobora kuba yazabwira amagambo ameze gutya akaba yabwira Irebagiza, kandi tuzi neza yuko amukunda, kandi tuzi neza yuko bakundana, kandi tuzi neza yuko ari we yagenewe, ndetse akaza akabasha cyangwa se akaba yategeka kumubwira amagambo y'ibicano yemeze kuriya. Niyo mpamvu yatuma Cyusa avuga ariya magambo twese twumvishe tukumva ducitse intege, amagambo twese twumvishe tukumva turababaye, turaza kureba turebera hamwe niyo mpamvu. Ese wowe uratekereza ko ariye mpamvu Cyusa yatinyuka kubwira Irebagiza ariya magambo? Yajya kubwira yuko Cyusa ni umusore uzi ubwenge, se Cyusa umusore utekereza kure cyane, kure cyane kabisa yaho abandi batekereza, kuko ikintu cyose ajya kuvuga buriya aba yagitekereje ndetse abazi impamvu yacyo. Reba icyo rero, ntabwo avuga ikintu yahubutse cyangwa se ntabwo apfa kuvugira ikintu aho ngaho atagitekereje. Gusa se rushobora kuba wibaza ati niba yagitekereje kubera icyo yatekereje kuza kubabaza Irebagiza, kubera icyo yatekereje kuza guca intege Irebagiza amubwira ariya magambo? Hari impamvu nyinshi zishobora gutuma Cyusa abwira Irebagiza ariya magambo, ndetse niyo mpamvu turanga kugira ngo tukomeze kuba twagenda tubiganira, ndetse twiganira no ku bindi bintu byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo byose ubashe kuba wabisobanukirwa. Hari impamvu zirenze imwe, ndetse hari impamvu zirenze n'ebyiri, ngira ngo niko navuga. Uvuga ngo Cyusa afite kubwira Irebagiza ariya magambo kubera impamvu ngiye kukubwira. Cyusa ashobora kuba yabwira Irebagiza ariya magambo kugira ngo amufashe kugira umutima ukomeye, ndetse amufashe kwihangana, ndetse amufashe kuba yatekereza kure yaho amaso y'abantu abona, ndetse amufashe kuba yatekereza kure
imbere atekereze aramutse adaswemo icyo yakora ndetse giye bufasha kugira gute kugira umutima ukomeye bose yuko iribageza akwiye kugira ubutumwa bukomeye kubera yuko afite ibibazo kandi cyose arabizi kubera yuko abaye mu buzima bw'ibibazo kubera yuko abayeho mu buzima bw'itotezwa niyo mpamvu iribageza afite umutima ukomeye kandi akeneye umutima ukomeye nanone kurenza kurusha kuko ibyo bagiye kunyuma nyuma yuko cyusa yemeje yuko ariwe akunda nibyo bikomeye niyo mpamvu cyusa agomba kugira gute kumufasha kugira umutima ukomeye ndetse no kutatumwizeza ibitangaza gusa ahubwo ikamwereka yuko n'ibibi bishobora kuza akabwira ati se ibi biramutse bije ahaje haramutse haje ibintu bibi ese wabigenza gute wa mwana we cyangwa se wabigenza gute mukunzi wanjye igihe haba haje gute haba haje ibintu bibi niyo mpamvu cyusa afite kugira gute kubwira iribageza ibintu bimucirege cyangwa se ibintu bishobora kuba byamusubiza inyuma mu mutwe kugira ngo noneho yiremo muzambaraga zo kuba noneho yabirwanya noneho yiremo muzambaraga zo kuba yahangana nabyo ariko ntabwo bikwiye yuko cyose iribageza akunda iribageza ndetse natwe turabizi wakagombye kubizi nawe ndetse niba ushidikanya ndagira nkubwira ati humura humura wibushidikanyaho ndetse witekereze ku rukundo rwacyusa kuri iribageza rurangiye ntabwo rurangira kubera yuko acyusa akunda iribageza bihagije ndetse aramukunda twese turabizi ramuze utanabizi byaba ari ikibazo ndetse gikomeye cyane niyihe mpamvu sasa rero cyangwa se niki kigiye kuba cyakurikiraho nyuma yuko Isimbi abwiye mama we akamubwira ati mama reka nkubwize ukuri burya nubwo ntwite nubwo ubona ntwite inda nayitewe n'umuntu umwe ninde wanteye inda nayitewe n'umusore bita cyusa ese wowe uratekereza yuko uyu mugore tuzi mukantambara akaba ari n'ubwibazo noneho bisa nk'aho byamushubiza inyuma cyangwa se ijuru nawe yabyivugiye ati ijuru ndabona ringuyeho nyamara zira zose n'ingaruka z'ibyaha bye n'ingaruka zo kudatoza abana be disipurine ahubwo akomeza akabigisha umujinya agakomeza agafata Isimbi akamwigisha kwanga nde kwanga iribageza ndetse muri ano Isimbi ajya kuryamana na cyusa ashobora kuba yari ari kugira gute kwihorera kuri iribageza kubera ko yari azi ko iribageza amukunda kandi